sandi nakishiduka naguteye n'icyuma ntazi nuko byagenze kubera iki trauma uri murantera ibintu urimo arambira ngiye mbanyanyuze ibintu bimbabaje nanyuze ku mipaka niruka amasasa cacagirana nkayarokoka nkasimbuka nkagera mu Rwanda ugatisha kubinyibutsa sibihe byizaho dukurikirana umunsi ku munsi ku 50 nizere ko abashe kora subscribe utarayikora uyu niwe mwanya kuri YouTube tubasha kubanugana byacu bya buri munsi umunsi ku munsi isaha ku isaha nyine igiti de passe ngo cyatarangwa suba kanze babere bishambure byabuze mavuta y'abademo cyangwa se gahanga kananiye abaguguriye cyo nkingiye mana yanjye mumfashe mu kwesa subscribe na like na share kugira ngo ibiganiro byacu bigere kure cyane hashoboka wowe bashaka kwamaze kuro byawe kugira ngo bashe gutera imbere amagara 0 7 8 13 8 6 5 8 nyirikiye kuri WhatsApp hose nakwitaba cyangwa se ukantuma nkagutumikira nkuko bisanzwe meze bite delegue meze fresh meze neza aho ka delegue nawe urakaza Eh ambashaye delegue emu delegue oh emu delegue tu asubundi wenda tutarinda mu kiganiro imbere yeah delegue ryaturutse kuki delegue nago zicyo sobanura uzi igifaransa ashwi igifaransa kabonjo uzi jambo bitwa navuga se uzi jambo bitwa chef cyangwa se chef ten mu bijyanye na classe mu ishuri mu ishuri eh chef na chef ten so ubundi reba bitwa delegue delegue n'umuntu nyine ni wa mwana abayoboye abandi mu ishuri mu gihe mwana madahari yes eh okay ni delegue m m rikaturuka kuri mu mugumya muheto mugumya muheto akaba ariyo mazina yawe yego kuki wahisemo kwitwa gutyo m delegue wagende kuki uhitamo kuvuga ngo nagiye kwitwa m delegue m delegue ni ko navuga se mu jambo make ni nko umuntu yo n'umuntu uyoboye cyangwa se uyoboye abandi Yes, nafati je na ko mu ishuri kuko gakye rimwe na rimwe nagiye hari mashine nagiye nyura mu nkaba bakantora bivanye n'ubumenyi mfite cyangwa se n'ubucakura mfite bakavuga ati reko ingo rero tugira delegue mu ishuri nafati kuko abantu bazi banye n'undi bavuga bampambaga ngo delegue ku ishuri delegue araje mwicare mu cecike mu ishuri delegue araje Hashi nabandi bajye bambwa ngo delegue ngo ubwo ngo yafashe ngo yango bingo wa muhanzi twa Olege mu Burundi Olege na delegue biratanduka biri difference So, delegue. Yo. Numunze ndakwita delegue ntabwo nkitere vise. Ndira cyo bintu nka yarego yose na yanjye. Ako se ubundi delegue nyine ni na mazina nkoresha muri artist mu bijyanye no kuririmba cyangwa se nubundi buboro nkoranye no bijyanye n'ubuhanzi nyine. Yego. Ako Elvis na mazina true yanjye nyine. Biswe n'ababyeyi. Yeswe n'ababyeyi. Amakuru ya mushiki wawe. Mazina mushiki wanjye. Ya mushiki wanjye amitwa Gakiza Ornella. Ornella. Yes. Aka yibere mu Burundi ari mu Burundi ndakeka papa wanjye yarapfuye sister wanjye afite nk'imyaka itatu njye ubwo nari mfite hafi umwaka ntabwo wari bwuzure mama we yapfuye mbere mama yapfuye mfite nk'amezi nk'ane sister ubwo yari afite nk'umwaka ndakeka I think yego gutyo nyirumva ko ngiye kakana avuga ko ngiye ababyeyi ntabwo mbazi gutya ifoto ya mama ntanubwo nayo duyifite ifite papa ifoto ya papa imwe afite imbunda nyine kwa kundi y'abasirikare ko yari umusirikare afite imbunda niyo ifite dufite nabwo yaracyafuye ubwo ndashaka kubyo ndagiye twara abayisibururire nyine bayikore fresh basa rero ubwo bwibutse ngiye ifoto ya mama yo ntabwo tuyifite nta nubwo muzi ngiye ibijyanye n'imibereho urimo kuba mu minsi byifasha bite ntari nyine ariko kubera imana nese ko nese warara mu mufereje bavuga ati ngiye kwiyahura kubera ko naraye mu mufereje uravumira ejo nago amanya ngo imana iraguteganyirize cyari abantu benshi bagiye bakira babona amafaranga menshi baranyize muri ubu buzima nanjye ndimo ntago rero akanyu umuntu aguhitijemo ngo tiende mu nkambi ejo narahasuye ngezeyo nsanga na hantu bakorera imirimo itandukanye ufite ubushobozi bwo kuba wacuruza hari abantu benshi cyane haramutse habayeho nk'amahitamo umuntu akakubwira ati tugende dusubire imahama ugende tubeyo ushaka icyo ukora wabyemera nshaka cyangwa ushaka icyo ukora nge nshake bivaye n'imyaka nahabaye ntabwo najyaye kubera ko umbwiye ngo nshake nahamaze imyaka itanu ndi gushaka icyo nkora ndakibura washatse icyo ukora urakibura
Ese uramwe ndajya mu nkambi nshake. Ese ubundi ufashe umwanzuro gute wo kuva mu nkambi? Jema umwanzuro nafashe ni kuvuga ngo twaje mu Rwanda 2015 bishikira imahamu. Twashikiye mu nkambi ya Gashora. Gashora. Kigeze Gashora tubamara hafi kwezi tuva Gashora badutransfera imahamu. Mahamu tubamara umwaka sister yaha atakondera no mujama w'ikigali nawe w'umurundi bangoma akajya ku musura sister ntihagarutse nyine bwo basi bagumana gusigara mu mpande y'umwe umwaka urahera sister ahambwa ati tugore baduha buzaje twifashisha ariko twagutunga mbona naye ntibyavamo kwa kundi baramenyere ubuzima Burundi bwiza wenda ubwo byangaga ako ntago naburaga uburobe mu rugo nitwaburaga sosi nitwaburaga afi nyine ubuzima gatabona nyine ntago bishoboka ntibyagukundira ndiva n'ubuzima waranyuzemo kwiyadabuta nyine bikanga so sister nyine arambwa ati ngwino wibwe Kigali ndebe ko umugabo ndamwigisha uraze ubuzima buragoye kandi umugabo nturasezerana ngo wenda mvuge ngo ndamwumvisha ariko reka ngerageze ko nshoboye ko nk'umugabo turi kubana mu nzu ngubu deja nteye ninda reka nze ndaguhamagaruze tubane turiye ko twamugisha akakwigisha yego uko nyine nagiye naje Kigali 2017 bana njya no ku ishuri ariko nyine kuri ako nyine sister nabwo yasamirana neza n'uwo mugabo mbona menga nyine nje ndiko ndabagora kandi aho kugira ngo usenye urugo rwa mushiki wawe byaruta ukavuga ati iryo shuri ndareke banyishuriraga basimbe mpoweshejemo gake ndaba ndi kwegera haruguru we na next nta wamenya nanjye nzabona ubundi buzima mbeho cyangwa se nkore n'imikorere bihari nkore genda gutyo kuri ko naje nyine nzi Kigali buzima bumfata gutyo nyine birangira ngumye Kigali yego mu nkambi njya yo guhasura cyangwa se ari ikibazo runaka mu nkambi ariko baradushakira nkabasura nyine namara kubasura nyene nkagaruka nk'inzira Kigali tu biraho bisanzwe njye nubwo buryo nabuje mu Kigali ariko ngusiko mwanga usure mu nkambi atagashoro nubwo ngiye ko abara gashoro k'ibihumbi ijana cyangwa desi nasubirayo wasubirayo okay ELVIS cyangwa delege yego wenda tugaruka inyuma gatoya urabyibuka ari giye niwe musanga uragiye hene yaragirana n'umwana yego wafashe umwanzuro gute kugira ngo uje hari ahantu uvuga ati nge gusaba akazi ko guragira hene man arije niba bitoroshye kugira ngo ufate umwanzuro utekereza inshuro zenga nk'eshanu nkanje kuko namaze kuba umu artiste indirimbo turimbo duke abantu bakadukunda rimwe na rimwe abarundi b'iwacu cyangwa se abanyarwanda bake bake na diaspora ziri hanze akambwa televisi zakomeza aho ariko urazi ko umuziki bisaba support yego kora kazi sina ibwenye nkumva kandi nziza nkumvanye na karembo ka fresh afite message ariko yo na support nta namwe bigera bati rero ubuzima barakwigisha rimwe na rimwe iki gihe ubushobozi bwavuga he kugira ngo ukore indirimbo kugira ngo indirimbo hari umujama yari yaranyisinye mbwiye ati zazi ujye ukora nubu ngo baracyahari nta kibazo nubu ndafite indirimbo zirenga na 50 ziri muri studio sinakoze ako se ndazisohora zigere hehe nta support ikibura n'ubwo ni support ndavuga ati reka mbyihorere nacyo bintwaye ahubwo reka niyakire mvuge ngo sinyongeye kujya mu buzima bwo star reka noroshe ubuzima ahago nkore icyo ngomba gukora siniyumve ngo ngiye ngo shaka umu star ngeje niba mpakazi kubuye ndinzakareke ngeje niba mpakazi ko kuragira inka nzabireke ndavuga ati okay ibintu byose kandi mbishyire hasi ndeje ko nubu ngubu hari n'abantu benshi icano yanjye bayitwaye nta rugo nyifite benshi barabizi sinyishije sinya prodding barabizi ninde wayitwaye sishaka kubuvuga ko ni umurundi mwene wacu ndamukeka n'izina bamwita kenshi bakunda kumwitwa murundi ariko ntacyo bintu waye ibyo ngibyo ikintu nkora no kugira ngo njye nafashe umwanzuro kugira ngo nicishe bugufi avuga ati by'ubustare kandi abireke nibikunda sevre nimba n'umuntu supportinga sevre nimba byanze na ningurube ndaziragira kugira ngo ukimbo namaramuko ko byaje kunanirana rero ko byananiranye ngira ngo nabigusonekera ejo bundi warabyumvisha
Umpawo byananye warumbishe impamvu. Nta kugenda kuragirira inka. Nimba kuragirira inka cyangwa se hene ni hene n'ubundi rwashaka kubishaka byose no kuragira. Nimba kuragirizo hene. Nshiki wawo umbwire ngo cyakoga mu gishize nkorera kandi kaza. Dije basi nkakora nakazi basi nagakoze nakazi ku muntu tungana. Urubyiruko tungana cyangwa se wenda ndushye imyaka ibishyango se ndushye ibiri. Urandushye imyaka hafi 20. Ndaza gusambana nawe ngo bigende gore. Ubuzima bwanjye urabari kugana. Nimba mvuye kuragira umwuga wawe akambwira ati mwamihimbira imwe mw'i Burundi wundi mwamubuza mu Rwanda muhashaka iki mwanya na zimba mwe. Urumva harimo n'itotezwa ngo. Ubundi nta babyeyi ugira kandi urabizi ko ntabo ngira. Ubuse buri murambwira ibiki. Sandi nakishiduka naguteye n'icyuma ntazi nuko byagenze. Kubera iki? Trauma uri murantera ibintu urimo arambira ngiye mbanyanyuze ibintu bimbabaje nanyuze ku mipaka niruka amasasa cacagirana nkayarokoka nkasimbuka nkagera mu Rwanda ugaca ushaka kubinyibutsa wowe urinde isaso naricitse mupanga na ucitse ngeze mu Rwanda kurangarura mu bikoro bya naciye mu byashize ashwe nta kibazo wumvamo none se ngiye wenda tugarutse nyuma gatoya uramukecuru ubundi wenda jume ntabwo nize mbikubazaho ubundi byatangiye ari ukwihamagariye niwe wagiye umusanga mu gipangu byayinze gute nje nagavuga ngo niwe yamamagaye urazi ko ari umwana twaragirana umwana muto yego twahuje umunsi yigeze kuza gukora ikiganiro hano uwo mwana arahansanga yumvisha amagambo n'imana navuga nambaga ati nje ariko nakubonera akazi sinabyita navuga ati nje nakazi najya gukora rekareka ariko natekereje kangahe ngarutse hano mu cyumba ati nibwo nase musangaho maze kumusangaho umwana arambwa ati ndambwa ati wantwa yahantu ahantu waye nta kibazo ibyo birari naragira bakampemba neza 20 bikagenda neza niko gweta nkataka nkagakora kumva niko nase nkataka nkagakora maze ugakora rero niyo hase haza mwizo boro zose nkajya mva kuragira mama gatambira ngo ufate urufunguruzo ngo nusanga ntaraza ngo uzaje ukingura uje mu cyumba cyanjye jyame nyene ngiye nkumva ni rw'urukundo nyene rw'ababyeyi basi avuga ati umwana yaragowe kora nambwa ati nge ndi mfubyi ndi biki nta babyeyi bonamwe ngira n'abashajya i Burundi nta kipfu cyari ubundi nge nyene Kigali nkumva rero ngo urukundo utazi ko ari kibyihishe fata urufunguzo n'ujya bakoraje n'ano najya kuryama n'inyama ati ko ndi umuragizi umuntu ambi cyumba wa urufunguzo gucyumba kiwe gute nkumva yene ibintu bicanga yako nanone nkumva yene ni gukora kundo kwa mama ko nabona ari umuntu mukuru nyene basi se ba mukobwa wiwe wenda mvanga no mukobwa wiwe ko yankunze ni umumama mukuru vati rwa kundo kwa mama wenda ba mama kayabwiye ati gisimbura buri imana umumama ni waza bwa kabiri ubwo nugwa rukundo kwa mama kumva bigenda gutyo njya muri foto nkajya kuryama nagira gutya nka saa 8 nkabona nabavuye muri dusharaje inokeje mu buriri ningerera gutya ahubwo ati se nkuru ibintu ntabwo ari byiza kajyana cyari umwana kandi uri umuntu mukuru deja ufite n'umugabo ngo ya ntakibitwaye ngo humura ngo ukarye nyiri urugo se ngo hari icyo bitwaye nuko bikaba ejo tini guko nyine nabona njye mbonye bitangiye kurengerana ngo yitaje kwengerana byafashe indi ntera ndavuga ati reka yego reka nitahire kase nguseze kandaze ibintu bisiga biri hano mu Rwanda bijyanye no kuroga n'ibiki n'ibiki ati ni musezera ntatuma ndengo rugo gwiwe reka nigendere gutyo ngiye rero tonaseze ahimba ko mufite urufunguruzo ahimba ko mufite urufunguruzo kandi urufunguzo avuga nanjye nawe uri umuntu mukuru si abantu benshi ngomba kubibwira nawe barazi ubwenge ubusa urufunguzo rwugwa umurazi ishinga ku buryo aza kunshaka nkaho nkahatakoresha indi atakoresha indi serire cyangwa se ngagacurisha urundi rufunguzo gafungura umuryango wewe ubu ko tudaherukana ntagaryama mu cyumba cye ahubwo wewe sinabwo ngo ukije twavuga ko twasambanye nka kabiri nimba byaramuryohera yakumva ko iby'umugabo we bitamuryohera niyo mpamvu ubona yasaze ariko unyiruka nkaho menga mufite idirishya se muri mideni njyewe ejo bundi namusanze ahantu abane se bite ambwira ati nibuze ubwenge umugire inama
ugire inama anzanira urufunguzo rwawe none se koko urufunguzo ni gushaka cyangwa hari ikindi kintu kene akurafunguruza nta mubwiye ngo uzaze urufate mu rugo wowe urumuzanire ngo rwawe ngo arije rutakingura sinabyibone se binyabivuze Nese ko rufunguzo avuga rutakingura hano ubose usubwiwe se uje karutere wanyina ngo rwakingura mu rugigwe ubwo ntaga rufunguzo ari kuvuga kuki se urufunguzo na guhaye kandi ari ubwo rutakingura ari wo rutwaye ruri hibikize nta kintu uri kumvamo rero ndabyita inshobera mahanga cyangwa sinzi uko nabyita tu uko urumva nimba umuntu koko nimba rufunguzo ashaka ntago yakagombye kuvuga ngo urufunguzo azanwe naye amaboko kuko nta kuboko kutazana kuko neza rutaka ntago barucura ampamagara ngamwira muzana urufunguzo yambwiye ngo iki ngo sheri uraza ngo utekere ngindi sheri wende umugabo urumaje kumukira mu rukundo da ngo nagara rukundo ahubwo wewe yabonye mukumfatira nakwe eh ari inyungu zibonye kugiti ki avuga ati akana niba ngo mwanza nakongeza ngo ngashire ku 50,000 ako kaje kankorera yagiye guhimbaga nga 20 20 ku kwezi avuga ati nurabikora neza nza nkwishyura yankongeza ese ubwo ngenza hora muri nabivamo mugabo ahubwo ngiye ubwo mfite se ubundi ari byo cyatumye nzaza ngo reba nk'ibintu yavuze ejo bundi cyaje naciye undi arimo arabireba nande ndasamara ndareba ngo ngiye ngucyo shatse ngo ndakibona ngo nta kintu cyanjye na ngo nyashize mu rugo cyagwanje ngo kinchika ngo kigende gutyo ku mugabo yamucite ndije wambabariye uriya mugani wambabariye uriya mugore atazigera nzaza no kukosha kubwira ibigambo byinshi nka nsange aho ninibereye oya ko ntashaka ugiye kujya mu bibazo byararangiye ibibazo bya mukobwa ndanakibagiye cyakiri kwa Sandrine ubushaka nongere ngenge kugasoza Ura mugore ubona gahunda afite atari yo kundoga ngiye ngo base ndamugandukire mbe nk'inyonjo yo azajya abwira ibyo nkora nkabikora birashoboka nese urumva umuntu uvuga ngo urufunguzo rwa nge yewe rero bura byancanze pe uko urufunguzo nta wundi mushako aruzana ni Elvis urufunguzo ndaruzanye si rumwe harwo ruhindu Wowe uruzanye si ugwa kwa kundi nyina rwo bihinduka. Ni nkuko rwataka. Nako gwoki urugatogwa nundi akarumushira. Nti gwakenga urwo ruge. Ugo rufunguzo ashaka no ruge. Sha yawan. Rero sinzi. Igyo tirabwo arimo arantera ngo ngo ibyo ashaka ngarabibona. Arabibona gute? Mu buhe buryo? Uvuge urumunyamakuru. Je nikamuje kangena nakwirondereye kwera ko njewe byanteye ubwoba. Ejo shwa kunsanga naho nituri aka aka tani ibindi bintu ugasanga nongenda aho bagiye ugo rufunguzo rutafungura ruko rutwaye rufunguza nyabake uwo uko kuntambwira ngo ni ntaza azinyishakira ku neza cyangwa ku nabi nta kibazo byumva sha Elvis jewe sinzi cyo hakaba n'abandi bantu bambwira ngo Elvis na Didier mwotaje Muvuye mu gihugu cy'amahanga ko ntabwina ko nta kiza muzigira muhakura mu gatahe wa turatatugiye turacahe duce tunyure sawa mugana tujye mu nkambi turakora iki nta biryo batanga turabasore nta musore umusore wese ari mu kiciro turajyahe Usi byo kuvuga tereka dupfire mu Kigali basi dupfe dukora n'icyo kiyede tune n'aya 200 ya chapati turajya mu Burundi turanyurana urumva ni kibazo nawe urazi amakuru arayabona njyangura umuntu mukuru n'antu bareka kureba amakuru zivizira ifite mu nzu ukikumva amakuru y'u Burundi Rwanda harabahuriye ku mupaka barasanye harabahuriye he barasanye ubwo ndataha bamfate nk'iki navuye i Burundi mfite imyaka ingahe se Yavuye wende fite imyaka 13. Ngeze 24. Mvuye mu Rwanda. Waho rukora iki? Nicaye umuntu yamenukaga mfite imyaka 13 ningira muri karitsiye nayo ntuyemo. Aravuga ko mu Rwanda nakoraga iki? None ubwo akuze. Narindi mu bya kwibuka. Aracyanyibuka. Umuntu wavuyeyo ufite imyaka ingahe? 13. Ko byagenda kose. Avuga turi ni mwene runaka. Nujya ni mwene runaka deja ko papa ari n'umusirikare
ubu nkanye na heraye nsobanura ngo ngiye Burundi cyase ngo nge kugiburundi mbonye nuko nge ari umutekano nimba ubuzima sinambaye visite Burundi nayambara kora ko ntabukunda se ashwe ntabukunda ndise ndabujye mu tama hora buri ni ikibazo Elvis wenda dusoza mu magambo make ya na ugicyo ugira message ugenera uramukecuru ahubwo we yimfashe mubwire umbwire nk'abadukurishyirana mwamumpanura ngese ndamuhanura uriya no mubyeyi wo guhanura umubyeyi afite imyaka 50 na nge namuhanura iki ntabwo nge afite se bwo kuvuga duriya no umwana afite imyaka 24 mfite 50 ndamushaka iki ufite umusaza mwasazanye mwabyaranye mwabyirukanye sobonesha yurewe n'antu bari kugutera rubaje impandera urahambwa ngo ugende hanura umukecuru ndahanura umukecuru ufite imyaka 50 ndamara mwiye ndambwa ati wa mukecuru wamvuyeho ntago nabivuze se ndabyongera inshuro 60 ahubwo se ntare bo bujye abantu bamutuka taka bakije noneho rero ikibazo gihari ni bya bintu bituma ni bura akantu gateranya igihugu n'ikindi nakantu kangana gutya nimba barundi kazi bari Burundi n'abari mu hehe bifata ngareka abandi ngabanyarwanda kazi ngo barasaze ngo unkura mu kecuru isuko ejo nibinyura kwa ntuza bidahita bigenda tama wacu suko nyine bitangira byararaye ngo nibiki nibiki ndamwahanura mu ibiki ya menye ubwenge ko tutangana ko ndamwiyamiye kuri kamera bose babireba akampa amahoro kandi kankiberaho muziba bwose mbaye kugenda tuma nkora n'ikizi cyenka cyandi hose ako nkabaho utagiye kunyangiriza n'ubuzima n'ese bwo nankubita bya sida na bya rubagi nka mpande na byande byose ndamenya mbijyana he ibyo bigwara ndamenya mbijyana he wenda sinzi nimba ndabije imana eh urabizi kwise ntabimenya ntago ngiye urari imyaka maze ntari umuntu ako amugani imyaka maze uri mu Rwanda ikinyarwanda maze kukimenya ngira ngo uze umuntu mfa kundusha ikinyarwanda ikirundi mwo gake ubu ngo didiye no sigavuga ikirundi nyene wakakivuga neza nge nyene namaze kufata ikinyarwanda usibye ko ntavuze ngo ikindi sinyizi ndakizi aho buki ubu ngo bukiri kuntanga mbere kuba ko muri kuvuga n'abanyarwanda ni ikinyarwanda naba ndi kuvuga na mushiki wanjye cyangwa se nundi murundi mvuga ikirundi nyene sije ko tiri ba munese bwo isafuri mu kinyarwanda bayitanga iki isafuri iki yikoze ikiyiko ifoke ni frusheti byose urabizi byose nibimwe twarete iwose si wese kunyasukunya haraka mushaka uko nsobanura mu kirundi haraka njya numva bari kuvuga ngo anye bisobanuye iki wundi mu kirundi anye se urumva ari kirundi niyo iki ntabwo ari kirundi anye aya haraka jambo bakunda kuvuga kaza n'ubwo buryo sinzi nimba ni nkuko navuga ngo rebanye nka kuriya gutyo anye ngo rebanye nka kuriya ngo rebanye nka Didier nyine nkuko wavuga ngo reba nka kuriya urikumva direba nka kuriya Didier urikumva rebanye nka kuriya Didier reba nka kuriya Didier akora gutyo nyine nkuko ngo bivugitse yego ayaya ni uko nyine bayivugitse ntabivika dusoze rero nta kundi uramukecuru katumubwire wowe gusishura kwisabira na ntasingisabye wowe ngisabye nabandi bose badukurikira bagukurikira kuri 250 nibadufasha batere comment baburira uriya mugore andeke bamubwire basi banandike muri comment baza nagiye nyuramo ngewe bijyanye nabo ba mama ngiye nahere mu bakecuru ntazi byari byo bagushuka byose bamubwira kugerageza ibibazo byinshi ambabara ya mama horo nivyo ndimo ntibinyoroheye nishinze ku itariki 12 kiri kuri 15 n'esheshatu ibyo se nibazo bimpanze mba nibibazo 17 kumva ibyo se nibazo bimpanze njya guhangana n'abakecuru mpangane n'ibibazo mpangane no kurya nabwe ngena sinabwira ati mbonye na desa za chapati biba bibaye umunsi urarangira umuntu arajya capata akarenza amazi akaryama derege mushimire rero kuba wenda wampamaga mbwira ati hari ikintu nshaka ko gutangaza kamushimire kuba ubashe kugitangaza nuwo wakigeneye neza ko yabyumvije natana byumva neza ngenda nagomba byumve ko cyatumye nza hano niwe nyine naje kuba yari ijambo yavuze ngo icyo nshaka ndakibona arambona ku nguvu
nkabishaka biba atari bindi binyuzemo yambona ku ngufu cyangwa arabicisha muri zanzira zabo ntazi iyo bazikura ndizi busamo Ntuzigira umpuza nawe ndakwinginze oya n'ukuri nago ibi nakongera kubikora vraiment kandi ndagushimiye shimiye n'abagukunda se n'abakurikira televiziyo zawe mani bahe mugisha ku bitekerezo byabo bagenda batanga kandi mumfashe munansengera uriya mukecuru mucingo cyope katubashimiye mwese tubanye muri no video intoya cyangwa ndende itoroshye ntabwo byoroshye ku ari ibintu ubudabasha we kuba wakwisobanura bimeze nkaho ari inshobera amahanga mu Kinyarwanda abantu azi inshobera amahanga mu Kinyarwanda bazi ibyari byo nago byoroshye kubona umubyeyi w'imyaka igera muri 50 yikirukana ku mwana w'imyaka 25 ni ibintu bitoroshye utanabasha no kumvira igisobanuro cyabyo ako mbanza bafite ubwoba bwuko ejo bundi batangaje ko umwana wa 18 agomba kurongoka uba batangiye kwiye n'ese umvivuje ako mwana waburongowe waburongoye ikibazo kuri abatangaje umwana wa 18 agomba kurongorwa bumva batangiye kwiheba Elvis